Yangije byinshi. Intambara yatwaye igihe kirekire, itwaye igihe kirekire. Ariko rero duhereye muri uno mwaka dufite, mu kwezi kwa kabiri, ku minsi yako 13, Gakenke yarasenyutse tuyirimwo ku manywa yihangwa, isenywa n'ingabo za FARDC hamwe n'ingabo z'Uburundi. Irasenya Gakenke, abantu barangara, abato n'abakuru, ibintu birononekara, imyaka iraribwa irashira, ibintu birapfa, ibyashorewe ku nzira n'ibyatakaye n'ibyo nabo bagiye banyaga aho amaboko yabo ni byinshi, nta mibare birafatirwa. Turagenda rero twangarira mu mihana yose ya Minembwe, turashwaragira, ntaho tutabaye. Tuba dutyo iyo minsi yose, uhereye muri uko kwezi kwa kabiri, kuri iyo minsi yako 13, tugejeje mu kwezi kwa karindwi, ku minsi yako mikeya gutangiye, FARDC n'ingabo z'Uburundi bava ku butaka bwa Minembwe. Wari umunsi w'icyumweru, twebwe tuwita uwiyinga. Niwo munsi bahagurutse. Abo kuri Point Zéro bahagurutse umunsi w'iporo, abandi bose b'Agakenke bahagurutse umunsi w'iyinga mu gitondo, nijoro ryaho dutangira gutahuka. None rero turaho, ntako tumeze. Twasanze ibintu byarashize, amazu yarasambutse, barayarashe n'amabomba n'amadoroni, amazu yarasenyutse, nayo ntarafatirwa umubare, ariko nayo azavugwa. Imirima yarariwe, yari iriho yose, yari yeze yose, n'iyari yumye, n'iyari mu nzu, ibintu byo mu nzu byose byarasahuwe. Ku bakunzi ba Umoja Wetu TV ndetse na radiyo ndetse na Gakenke TV and Radio, ni umwanya mwiza tugize ngo tuze kuganira namwe. Ubu turi Gakenke, twagendereye wa musaza muzi w'amateka, uzi uvuga amateka y'ibintu byinshi byagiye biba muri kano karere. Ubu rero turi kumwe nawe kugira ngo aze kutuganirira, aduheze amateka ya kano karere k'Igakenke atuye. Ku bihe byinshi twagiye tugira by'intambara muzi Abanyaminembwe, ndetse n'abandi badatuye mu Minembwe ariko mwumva. Uyu musaza rero turi kumwe nawe, turagira ngo aze atuganirire, ndetse atubwire n'amazina yiwe. Ataragira ico atubwira, umusaza wacu, dutangije tukubwira ngo mwaramutse. Akarere muri rusange kuba kabyutse gute? None akarere kabyutse amahoro. Ego. Tugiye kuganira nawe, ariko tutaraganira tubanjije kukubwira pole y'ibihe abaturage ba Minembwe bagiye bahura nabyo, nawe barimo. Aha ni Gakenke, wari warahahunze, urahava kubera impamvu z'ibihe twari dufite. Ibyo rero nibyo dushaka kugira ngo utubwire ubu ngubu uri iwawe mu karere. Ariko tutaragira icyo uvuga, tubwira amazina ndetse n'umurimo ukora uwo ari wo. Ndi umukozi mu ikanisa, ndi umupasiteri, ndayobora ikanisa rya Gakenke muri Kadesa. Amazina bakwita nde? Nitwa Obedi Kayogo. Rero tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu, duheze amateka y'aka karere k'iwacu mu Minembwe, ahitwa za Gakenke, ndetse na Minembwe yonyine ubwayo. Murakoze. Rero ibyo nabonye nibyo mbabwira. Iyi ntambara igize iminsi hano mu Minembwe, bageze aho basahura inzugi zikinga imiryango, baragenda bakaza bazubakisha indaki. Imisozi barayimbye, ni ibikunduke basize bayitayeho n'amadorone n'ayandi mabomba yose nka za gerenade. Ubu rero ko ziragenda zirasa ibintu n'abantu. Ubu niyo Minembwe turimo, ni izo ngorane dufite, kugenda tusanga ibyo bisasu bashyize mu misozi. None se mu igihe mwari mwahunze mu mezi 5 aja gushira 6 muri bo abandi, niki cyari kibatunze? Twari dutunzwe no gutabarwa n'abacu baturanyi twagiye dusanga. Nibo badufashaga, nibo baduhaga ibyabo aho hari hataragerwa muri Minembwe yo hakurya ya Rwiko. Nabo nibyo twaryaga, nibyo twariye, nibo badusembereje amazu, nibo baduhaga n'ibyo turya, nta handi twabikuraga. Ese nkamwe abakozi b'ikanisa, mwari mufite aho muzaza muja kwinjirira ni gute? Bamwe baradusemberezaga mu mazu yabo aho dusengera, ubundi twasengeraga hanze ku musozi, kuko amakanisa ntitwayabonaga, ntiyadukwiraga. Nibyo twari turimo, nayo niyo badukoreye. Ubirebye nanone hari bamwe mu bana b'Abanyamurenge biyongoye ku bandi, bitwa dukunze kwita Abanyakagara. Abana bavuze ko mbese ngo muri no ntambara yabaye mu Minembwe ngo uruhare runini cyane, ngo 80% ngo nibo baguze amadrone yo kugira ngo barase ababyeyi babo, n'abana babo n'inshuti, mbese abo bavukana. Ibyo bintu nkamwe abasaza muzumva gute? Abo turabumva, barahari kandi barabikoze, nabo ubwabo barabivuga. Nyine bitwa utugara, bita ibigoryi n'abanzi b'ubwoko. Ibigoryi? Ibigoryi. Iryo zina ry'akagara ntituzi icyo risobanura, ariko twebwe tubita ibigoryi n'abanzi b'ubwoko. Niki mubabwira muri kino gihe? Uvuga mwaratashe, ijya contribution yabo bijya bakoze byo kugira ngo bamarishe ubwoko, barirasisha ababyeyi barashwe bagiye mu bigori, bagiye gushaka ibyo abana barya. Ico kintu mwebwe mu gitekerezaho nk'ababyeyi, niki mubabwira? Twebwe ni hano twobahanura, tubabwira ngo nibave iyo baroye, bagaruke, basubire mu buryo, basubire no mu bwoko, bongere biyambure ibyo bariye bibi. Twebwe tubona ko bariye bibi rero, ariko niba bagarutse tuzabakira kuko twababyaye. Ntacyo twavuga ngo twabakorera ngo natwe twabica, ntituzatwica, tuzaturebabarira, tukarengera, tukareka ibibi, tugatangira ibyiza. Ibyo rero nibyo tubifuriza, ngo bave iyo baroye, bagaruke ubwoko, bagaruke no mu nzira nyayo nyabagendwa, tuzabaharira ibyo bakoze. None se ubu mugeze mu mago mwasanze nanone ibintu byarariwe by'abaturage, by'abana nako ibintu byanyu, imirima mwari mwarahinze yarariwe. None ubu ngubu kuva mugeze hano mu rugo, niki muhaye murya, niki mubayeho gute mbese? Erega tubayeho bikomeye. Imana ntizi iyatugejeje umunsi uyu, n'ubu iriko iraduha ibyo turya, ariko mu buryo buruhije. Hari aho twagiye dusanga bari bataragera. Aho rero turahagobotora, twebwe tugira umuco wo gusangira. Ubitoye bikeya agasangira n'abandi. Aho tubisanze bikiri naho niho tugihaye turya, ariko tukaba tumenyesheje abagira neza ngo boba bishoboka botugirira imbabazi n'ineza bakadusama ku isunzu. Ariko rero turiho, Imana yatubeshejeho izakomeza kutubeshaho, niko turi. Ariko ni ukuvuga ngo twasanze byarashize, byarononekaye. Yego. Nanone tukiri aho, igihugu carafashwe, mukirimwo ibyishimo. Ndabona ubu ngubu mumaze guca no mu maraso, kuko iminsi twahuye uhaye uhunga ntabwo byari bimeze neza, kwari uguhunga nyine. Ubu urasusurutse. Ese Abanyamurenge, hari abandi basaza bari nkawe bari barahunze bava mu gihugu, hariho abandi bafite ingwa, abasore ni benshi iriya, abo bose niki ubabwira nk'umusaza uri ku itongo uyu munsi? Abo bose, hariho abari barahunze bari nkanjye n'abatari nkanjye bari imbere yanjye. Gakenke, aha ni inzu itangira werekeza kwa Barabona. Umuhana ni uri aho mu makaratusi, amakaratusi menshi. Aha duhagaze tugaragaye neza, ariko aka ni Agakenke turimo twahagazemo. Urabona amazu n'umuhana wo hakurya mu Bahima, hakaba hari Barakigana. Hirengeye rero. Haruguru mu Irango ni kwa Shefu Rutaganda, ngaho mu muhana. Haruguru mu itongo ryo haruguru ko haragaragara inzu zingahe z'amanjanja. Umuhana ni uri hirya. Aha ni kwa Muzehe Rukarana. Aha ni ruguru za Rwamagana. Uwo muhana wa Rudabagezi. Niho ku ipimo. Ngaha izi nzu ziri aha muri kubona, izi ni izo kwa Muzehe Rushema. Yego, izo. Umusozi kuba hazi ni kwa Nyamandigiri.